Njyewe Muhire wa Rwaburinde Nkomarubonde, njyewe Muhire wa Rwaburinde Nkomarubonde, mubagira Imana ngakoma wakara, kandi ndi umwene Yuhi Burundo. Noneho we, noneho we, noneho we, mbaratira bampaye, ariko mu bihango ndabanza Jonata mwene Rumiya nkunda, yampaye inka nyikumugeni, burya njya munganya na rundi. Cyangwa ganza wo mu bakumba, nshimye uwamwirabutse Kaniziyo, nawe yampaye inka ntamutuye, menya ko abakumba bagira ubuntu, gutanga babigize umushinga. Sengazi Pora mintambuko, ubwoko ntibwamuga mvugamirwa, ni umuhumuro wa Gatomvu, kandi ni umuhumuro udahuga inshuti, nawe ni sebuja w'inyamanza. N'amabete mwiza wo mu Bagege, nawe yampaye Rucyaha ngegera, na Mupenzi mu bene Rwamba, ntabwo yangize hagararaho, muramusingiza mu gitaramo no mu biterane ndamurata. Nyabuna we na Ntwara umwana wa Nkurimba, na Jafeti Rutirwa abagabo mu Bajinyo, n'umutuku witwa Munyamagaju, na Wilisoni wo mu Bakumba, nawe yampaye ibara baharaye. Nyabuna ababyeyi banjye, muragatungira inka mu bwatsi, rugira byiza bahe kuramba, nanjye Muhire wa Rwaburindi, ishema ryanshengura nkabarata. Ruti bavuga umwimiriza agakuka, nivugiye mu rwamo rw'imbundi, imbongera mihigo zibyina rwa serera, ndakota nabagatinya, nagera mu rugamba zigata imiheto, ndi mugabo mu nka nyiraza zirimo, sindakagirigiri ku musore, ndi ihundo ryeze ku rutare, ndi imfizi isimbutse korona, rukanika abakuka, ndi intwari ya songa, seminego w'intore, nyangendererwa n'ingenzi, inkenzi zikankeka, ndi mbona butaka imyambi itagoramye, uwisaguye yasagutse ku cyenda, mutsinda ku cyamugaruka, ndese cyuma rukomye imbere, sinahunga inyuma, sinasubira inyuma, nta nise rwesha ntambara, burya ndi umushumba barakubana ngakubita, bakindikiza ngakindura Rwaburindi Nkomara, ubundi sinjya nkungikana n'amabandi, imfizi y'ingwe ibangurirwa intambara.